gatatu muri izo nzozi. Inzozi ya mbere kurota ibiza harimo muzure, tingito, imisozi hirima, ukabirota mu nzozi. Yego. Ukarota hari umutingito uhungabuza aho ujya, ukarota ubona imvura yagwa cyangwa nk'ibitaro. Cyo tutari force surnaturelle, imbaraga utabasha guhagarika. Yego. Kabona amazi y'umwuzure, ibiza, imitingito, nubibona jimenya ngo nyamara n'uturyama ashobora kuntingitana kandi umunyahandi hantu. Nuvuga ngo uhisa nkujya muri Mika havuga ngo umwanzi w'umuntu azaba ari wo mu rugo rwe. Umwanzi w'umuntu azaba ari wo mu rugo rwe. Bose bacuruza amakaro gacuruza inkweto tuzahurira. Nta na kimwe tuzahurira. Surabyumva hano. Icya kabiri ni ukubona abantu baguhiga bakuri inyuma bashaka gufata. Wihisha baguhishura, wirukanka wahagira bahamagara ukarota ubona ari ukomeze. Yego. Nushake tuzi uvuga uti umva undi imbora ranyegereye. Ariko tubibona kugira ngo dusenge tubisenye. Witegeza ko bigusohoraho. Icya gatatu ni igihe uzabona ugoswe n'umwijima, darkness. Mwijima wabuditse. Ubwo bita ngo n'umwiza mu Kirundi. Burya niko bamwita umwiza. N'umwijima. Umwijima, yego. Baravuga ngo twamenye Rwanda umwijima n'umwijima, ahatabona n'umwijima n'inyama y'umwijima yose ni kimwe. Ari igitigo reka twikomereza. No kuvuga ngo ibona ugoswe n'umwijima ni ya ndirimbo ngo iyi nzira itagaragara hakaba mukabwibwi. Nuvuga ngo nta kiri bubone, nta bureba ku ruhande, urumva ugoswe n'umwijima musa, bisobanura ngo nta muntu kuri hafi wagufasha bene ibyo bintu. Menya ngo icyo nzi cyo ndimbura n'imizi n'imiganda. Nuvuga ngo sinzakwica reka manze mureke. Yego kure yavugaga ngo no kurimbura n'imizi n'imiganda. Cyane bakavanaho byose bakankureka banzagire sinamwica kiri umukobwa reka banze namwica kiri umusore. Hari umuzi principale na twa tundi dushamikiyeho ku muzi. Iyo niyo bita imiganda. Nako gashobora kwera kakashibuka. Ako rero ntabwo bagashaka. Bashaka kurandura n'ibyo batari kuri abundi ko tumurangize neza n'iki. Reka tumureka rongorwe tuzamwicana n'inda yatwite. Mana yaje. Barahari. Abantu turi kumwe. Ikindi ugomba kumenya kurota uri muzimira ukayobera icyerekezo. Yego. No kugenda ukazimira cyangwa ukayoba ugashidukura ahantu utisanga ariko ni mu nzozi. Menya ngo baguteza umutego ugiye kuzahagarara hagati y'abantu buri jambo uvuga. Uzi ko umuntu akuvugira ikintu bakikubaza ukumva ukozwe n'isoni. Ntabyo nzi ariko avuga ati ibintu bivugiye n'ibi byose twihute cyane ntabwo ushaka gutinda cyane. Ikindi ni ukurota ubona ibintu by'agaciro byawe babyiba cyangwa birimo kumeneka cyangwa birimo kwangirizwa, haba ari umuyaga cyangwa abantu. Ibintu wifite by'agaciro ari jambo basapoting. Tutavuga iby'agaciro abantu bakumva ko ari imodoka, bakumva ko ari tagira ngo ni zahabu. Buri kintu cyose mu rwego urimo rwose buri wese agera ikintu cy'agaciro, ikikugirira akamaro. Ushobora kuba y'agaciro ari isaha ego, ariko ngiye iby'agaciro ari inkono yanjye cyangwa isafuriya yanjye. Nko icy'agaciro mfite n'iyi kamera. Kuko ugasanga icy'agaciro ni ikindi runaka. Yego. Rero abantu bakifobye hari mu nzu yawe, mu buzima bwawe nta muntu buri ikintu cy'agaciro, ikintu hozaho amaso. Yego, sibyo mu buzima bwose umuntu abayeho. Tujya dukosora batwumva ku bumwe bw'abera ko tuzi ko tukugirwa n'abantu benshi. Mana ndabashuhuje, ndabashuhuje. Yego, shuhuje abakozi bo mu rugo, ntimukisuzugure namwe muri abakozi. Shima Imana ko baheronga abakozi bahe bo mu rugo. Kuki babanje kuvuga abakozi? Abakozi nyine n'abakozi. Shima Imana ko badukurikira n'abandi. Nta muntu buri kintu cy'agaciro mu buzima bwe. Tace yawe hari n'umufite gatoroshi yakumva ni y'agaciro, ariko ni nabyo kandi niko afite, niko afite, niko cy'agaciro. Umukira afite umufuka w'umuceri we ifitiye ikiro cyawe muri envelope. Mwese mufite neza ubundi ufite stock bararariye umufuka wose. Ntawe utagira icy'agaciro, ahubwo defa abantu tugira dusuzugura iby'agaciro Imana yaduhaye. So no kubona ikintu ufite mu buzima ucungiraho kirimo kibwa, kimeneka
cyangizwa n'umuyaga cyangwa n'undi muntu wese. Menya ngo mva inama bazinogeje, bashaka kunkoraho, bazinogeje, barakuritura, barakurimbura, baraguhanagura. Bita ngo twamurangije, kirandi jambo twamushoje. Yego, abantu bahita babyumva neza. Twamushoje, twabisoje, nta kindi gisigaye. Twamujimije, yazimye, yararangiye. Iyo umuntu avuze twakuzimije ni ukuvuga ngo nta ruhengekero, nta kongera kuzura gatwe, mbese ahantu hose inzira zose baba bazifunze ku buryo bamakinga abana bita ngo uguhonda ku munwa. Ku bufatanye n'inzego zifite mu nshingano, ubumwe bw'abera Ministries bwiyemeje kurandura burundu igwingira ry'abana bafite imyaka 5 kugera ku myaka 12, tubondora, tubagaburira, tubashyitsa ku kigero cyiza. Kwita ku mwana no kwita ku Rwanda rw'ahazaza. Kwita ku mwana no kwita ku maboko azagusimbura. Nawe niba mu kigo kigushishikaje ukumva ukinezerewe, fatanya n'ubumwe bw'abera Ministries kubaka u Rwanda rw'ahazaza, turandura burundu igwingira ry'abana mu kagari ubumwe bw'abera bukoreramo. Ubumwe bw'abera Ministries si idini, si itorero, nubwo genda no kuba ryo, ahubwo no muragira kisanzura agakora igikorwa cy'umugisha agikorera abera bose. Buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe, ariko twita ku bana, Imana ibaha umugisha. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Ubumwe bw'abera Ministries buyobowe na Reverend Ntababazi Jean Baptiste, aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo bice 33 umurongo wa 14 kugera ku 16, hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya nijoro abantu bashyizweyo. Bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe. Inzozi zawe nizo wowe, ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana. Wizitesha agaciro, wizisuzugura, izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira, bisenye biveho. Ibishingiye mu kuri nabyo bisenga ukiranuke. Ubumwe bw'abera Ministries, buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akorere nk'imirimo, ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe. Uruw'agaciro, uriwe, kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe. Ubumwe bw'abera Ministries, umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe. Shalom, shalom. Ikaze nanone ku bumwe bw'abera Ministries, amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka. Amazina yanjye ni Jerry, ndagarutse n'ubundi mu masomo y'uyu munsi. Sinkibyita ibiganiro ahubwo ni amasomo, kuko twungukiyemo byinshi, twahembukiye hano bitewe n'inyigisho mushomba tugezaho zafashije mu buzima bwacu ku ruhande rutandukanye. Ndabasubije mwebwe mwese rero mudukurikiye aho muherereye hose hatandukanye mu bice bitandukanye by'isi. Turabagumbiriye, turabayambiriye, turabakunda cyane. Mushomba, umeze neza? Ndashima Imana n'abantu bayo bose, ndanezerewe kandi dukomeje gukora no murimo w'Imana. Ngira ngo n'abantu Imana ari kwitegereza kari akantu ko gufasha abana, tugeze kuri ibikorwa byo gufasha abana. Kandi n'umuntu wese ubikeneye azamugere mushyire ku rubuga ko twakoze ishyirahamwe ry'abagomba kubikora twese hamwe dufashanya. Buri muntu wese mu itorero akomeze abo wejejwe muri ryo. Yego, ni byiza cyane. Ntabwo kwimuka mu idini bisobanura gukizwa, ahubwo ahuruha byari iki, ahuruha ameze ati. So Imana ibaha umugisha rero niba wanyemerera ntabwo icyo nabateguriye uyu munsi mbere ko senga Imana. Yego, muri iki cyumweru nyine turi kwiga ibintu bikomeye kandi bigomba ubundi ikintu gikomeye ari isomo rikomeye, ni ukuvuga ko rifite amanota yakugeza ku yindi level. Amen. Ni ukuvuga rero ibyo turi kwiga cyangwa se ibyo turi kurya ni uko bizadufasha mu buzima turi kwinjiramo cyangwa tubayemo. Amen. Ngo haye ikaze rwose. Ni ukuvuga ngo intego ya kino cyumweru turi kwerekana uruhare rw'abantu mu buzima bwacu. Bashobora kuza mu buryo buri positive, yego, cyangwa negative. Baza mu buryo bwiza
kuko nta kintu cyiza uzabona kivuye ku Mana kidaciye ku muntu, nta n'ikintu kibi uzabona kidaciye ku muntu. Rero uyu munsi mbere yuko nsenga, inzozi zikuburira zivuye ku Mana zikubwira ko hariho umuntu ushaka kukurimbura. Inzozi zikuburira zivuye ku Mana zose ari Imana izohereje, yego, sikubwira ngo atasiyo mu bitugu byawe cyangwa imbere yawe cyangwa hirya yawe harimo umuntu ushaka kukurimbura, kukurandurana n'iki n'imizi. Ntabwo akeneye ntakeneye urutoki, akeneye umutwe, mbega akarandura akamenya ngo nta n'akazi gasigaye, icyo bita ngo twamurangije, twamuhanaguye. Ariko ibaze nko gupafominga, wagira abasabu 100,000 bagatwara cano yawe, ariko kugira 100,000 z'imbaraga zirimo, arakureka ugakora, ukiyuha kuyu, ugatanga ubushobozi, ugatanga imbaraga, akaba ari aho ngaho azi. Rero kurota inzu zimwe muri iyi ngiyi, menya ngo ariko ahangaha turi kuvuga ntabwo ari umuntu wa kure, aha ni abantu bari close, cya kindi kikurya kiri mu bari close, barimo bahuha. Nabo muvukana, ni umugore washatse, umugabo washatse, naho washatse, umugabo ushatse, naho washatse, ni abavandimwe, nabo ukoresha cyangwa nabagukoresha, nabo musangira muri pose, nabo mugendana, nabo mujya mu ndege mugiye kurangura, ni abantu babugufi bazi ngo intege nke za Jerry nizi, imbaraga ze nizi. Yego, niki cyamushobora? Yashoborwa n'iki? Iyo umubwiye nawe umutunguye aravuga, akavuga n'ibisigaye mu kanwa, bakajya bagutegesha umutego kugira ngo we mu kamashu kabo. Yego, uruwera Mana, uri umuroketando drive. Amen, amen. Uri umutabazi wacu, uri umurengezi wacu, kandi uri amahoro yacu Mwami. Ndagushimiye kuko udukunda urukundo budasanzwe, kandi uri umukiza w'ukuri. Urakoze Papa, ngaho banatwe muri byose, utanga ubwenge bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Uyu munsi ndihuta muri izo nzozi. Inzozi ya mbere, kurota ibiza, harimo muzure, tingito, imisozi hirima, ukabirota mu nzozi. Yego, ukarota hari umutingito uhungabuza aho ujya, ukarota ubona imvura yaguye cyangwa nk'ibitaro, icyo twita les forces surnaturelles, imbaraga utabasha guhagarika. Yego, ukabona amazi y'umwuzure, ibiza, imitingito, nubibona jya umenya ngo nyamara n'uyu turyama ashobora kuntingitana kandi umunyahandi hantu. Ni ukuvuga ngo uhisa nk'ujya muri Mika havuga ngo umwanzi w'umuntu azaba ari uwo mu rugo rwe. Umwanzi w'umuntu azaba ari uwo mu rugo rwe. Niba acuruza amakara ugacuruza inkweto, tuzahurira? Nta na kimwe tuzahurira. Urabyumva aho hantu. Icya kabiri ni ukubona abantu baguhiga bakuri inyuma bashaka gufata, wihisha baguhishura, wirukanka wahagira, bahamagara ukarota ubona ari ukomeze. Yego, nushaka ituze uvuga uti umva undi imbora aranyegereye, ariko tubibona kugira ngo dusenge tubisenye, witegeza ko bigusohoraho. Icya gatatu ni igihe uzabona ugoswe n'umwijima, darkness, umwijima wabuditse, ubwo bita ngo ni umwiza mu Kirundi. Burya niko bamwita umwiza, ni umwijima. Yego, baravuga ngo tw'umunyarwanda umwijima n'umwijima, ahatabona n'umwijima n'inyama y'umwijima yose ni kimwe. Hano igitigo, reka twikomereze. Ni ukuvuga ngo ibona ugoswe n'umwijima, niya ndirimbo ngo iyi nzira itagaragara hakaba mu kabwibwi. Ni ukuvuga ngo nta kiri bubone, nta bureba ku ruhande, urumva ugoswe n'umwijima musa, bisobanura ngo nta muntu ukuri hafi wagufasha bene ibyo bintu. Menya ngo icyo nzi cyo undimbura n'imizi n'imiganda. Ni ukuvuga ngo sinzakwica, reka manze mureke. Kure yavugaga ngo ni ukurimbura n'imizi n'imiganda cyane, bakavanaho byose bakankureka banzagire, sinamwica akiri umukobwa, reka banze sinamwica akiri umusore. Hari umuzi principale na twa tundi dushamikiyeho ku muzi, iyo niyo bita imiganda, nako gashobora kwera kakashibuka, ako rero ntabwo bagashaka, bashaka kurandura n'ibyo batari kuri ubundi kure tumurangize neza n'iki. Reka tumureka arongorwe, tuzamwicana n'inda yatwite. Mana yajya barahari, abantu turi kumwe. Ikindi ugomba kumenya,
kurota uri muzimira ukayoberwa icyerekezo, yego, ni ukugenda ukazimira cyangwa ukayoba ugashiduka uri ahantu utisanga ariko ni mu nzozi. Menya ngo baguteze umutego ugiye kuzahagarara hagati y'abantu buri jambo uvuga. Uzi ko umuntu akuvugira ikintu bakikubaza ukumva ukozwe n'isoni, ntabyo nzi ariko avuga ati ibi nabivugiye n'ibi byose twihute cyane, ntabwo ushaka gutinda cyane. Ikindi ni ukurota ubona ibintu by'agaciro byawe babyiba cyangwa birimo kumeneka cyangwa birimo kwangirizwa, haba ari umuyaga cyangwa abantu. ibintu wifitiye by'agaciro, ari jambo basapotinga, tutavuga iby'agaciro abantu bakumva ko ari imodoka, bakumva ko ari utagira ngo ni zahabu. Buri kintu cyose mu rwego urimo rwose buri wese agira ikintu cy'agaciro, ikikugirira akamaro. Ushobora kuba iy'agaciro ari isaha ari isa ego, ariko ngiye iby'agaciro ari inkono yawe, ari inkono yanjye cyangwa isafuriya yanjye. Nk'ubu icy'agaciro mfite n'iyi kamera, iyo nubwo usanga icy'agaciro ni ikindi runaka. Yego, rero abantu bakifobye, hari mu nzu yawe, mu buzima bwawe, nta muntu ubura ikintu cy'agaciro, ikintu wozaho amaso. Yego, sibyo? mu buzima bwose umuntu abayeho, tujya dukosora batwumva ku bumwe bw'abera, ko tuzi ko tukugirwa n'abantu benshi. mu ngeri zitandukanye, ndabashuhuje. Yego, shuhuje abakozi bo mu rugo, ntimukisuzugure namwe muri abakozi. Shima Imana ko baheronga abakozi bahe bo mu rugo. Kuki babanje kuvuga abakozi? Abakozi nyine ni abakozi. Shima Imana ko badukurikira n'abandi. Nta muntu buri kintu cy'agaciro mu buzima bwe. Tace yawe, hari n'umufite gatoroshi yakumva ni y'agaciro, ariko ni nabyo kandi niko afite, niko afite, niko cy'agaciro. Umukire afite umufuka w'umuceri, wowe ifitiye ikiro cyawe muri envelope, mwese mufite neza. Ubundi ufite stock wararariye umufuka wose. Ntawe utagira icy'agaciro, ahubwo defa abantu tugira dusuzugura iby'agaciro Imana yaduhaye. So no kubona ikintu ufite mu buzima ucungiraho kirimo kibwa, kimeneka, cyangizwa n'umuyaga cyangwa n'undi muntu wese, menya ngo mva. Inama bazinogeje, bashaka kunkoraho, bazinogeje, barakuritura, barakurimbura, baraguhanagura. Bita ngo twamurangije, kirandi jambo twamushoje. Yego, abantu bahita babyumva neza. Twamushoje, twabisoje, nta kindi gisigaye. Gatatu twamujimije, yazimye, yararangiye. Iyo umuntu avuze twakuzimije, ni ukuvuga ngo nta ruhengekero, nta kongera kuzura gatwe, mbese ahantu hose, inzira zose baba bazifunze ku buryo ba making abana bita ngo uguhonda ku munwa. Nta cyiza baba basigaranye kugira ngo babe bagusigira. Kurota ufatwa n'umuyaga nkuba. Umuyaga nkuba ubwo ni amashanyarazi mu Kinyarwanda. Urakoze cyane. Akagufata akakujegeza, kandi ari mu nzozi. Menya ngo bakurasha hafatika, baragukorera ikintu bakugushamo, kuko amashanyarazi agutigisa yagufasha. Atagufashe se yagukura. Hamwe ubura nuko wisobanura nuko wiregura. Ati iyi si video yawe se? Urayihakana se? Yego, ntari ujye muri ribo ko ijwi ryafashwe n'umutayifite uburenganzira n'ifoto nta gaciro, ariko muri sosiyete turatagaciro. Yego. Nese bari abantu bakatutu video. Ubundi bakase inkuru se ntibabyumva. Babyumva. Warebamo hahandi nyene ka kantu. Nizo katakara bose bambaza kunywa inzoga ni, nizo kumbaza gasenga inzoga ni icyaha. Ngo ntabwo ari icyaha. Ngo inzoga si icyaha, baranugize nk'amagara ndi ni Burundi. Ngo pastor ngo sanga ndi muri mission y'akazi mubare, ntago mbonye umwanya. Twagushaka ngo tuhuze ngo tubwire. Narabambaje ngo inzoga ni icyaha si icyaha. Ariko ntiyambaje ngo kunywa inzoga ni icyaha. Yego. Abaragakata ati nako nshaka mwana n'ibyo mukata. Wakase uruko namusobanuriye. Nawe se wabona icupa rigenda mu nzira ngo dore icyaha. Inzoga ni icyaha si icyaha, si icyaha. Kunywa inzoga nicyo cyaha. Urumva nyine akataka cyaha. Yego. Mu migendere y'idini ryawe. Yego. Sugo utanyumva.
mu migendere y'idini. mu myizerere y'idini yawe niwo ubyemera gutya, ariko Bibiliya ntayigaragaza. Ariko ko jye nemeye Yego. kuzireka byambereye icyaha, kandi icyo twita icyaha kiba icyaha. Twihute cyane. Yego. Kurota urwaye cyangwa waravunitse cyangwa ufite igikomere kiremereye. Warakomeretse cyangwa urwaye cyangwa ufite igikomere kiremereye. Wagize ngo igikomere cyo si uburwayi. Eh? Wagize ngo igikomere cyo si uburwayi bukomeye. Igikomere bacyo bita umufunzo, Igisebe. kidakira, Yego. cyitwa inzibyi, kibabaza kubi. Nshuti yanjye, iterambere ni ryiza we. ikintu cya munani kivuga umufunzo nyine abantu iterambere Kuvura. Imana yarakoze kuduha igihugu cyiza. ikintu cya munani ko cya karindwi nyine nk'icya munani gutyo. Yego. Yego. Kurota ubona inzu isenyuka cyangwa irimi igwa. Hari uko bisenywa n'abantu no kubona umutingito wayishenye ihirimo. no kuvuga ngo ubwihisho n'amabanga y'ubuzima n'ahantu kuba burya mu nzu bavuga ngo ubundi inzu irirwamo ikayima ariko ntivugirwamo. Ariko burya inzu ihishe byinshi, udusafuriya twamenetse, udukombe, udutasi, twa tudobo bayihagarikamo nijoro batafite amatuwarete, hihishemo n'amafaranga n'ibindi byose byihishemo, inzu ikabitwikira ntabwo bibona. Ubundi mu nzu niho ubutunzi buri. Nuvuga ngo iyo burose bayisenya cyangwa umutingito uyisenyuka, menya ngo amabanga yose agiye kujya hanze mutitunda. Agiye kugasoza. Pasi ugiye kumwara imbere y'abantu ka rubanda. Kwitondere. Yego. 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 Uranyumva neza. Icyanyuma ngiye gusorezaho ngatanga inama. Kurota ubona imodoka ya ishya cyangwa se imodoka yawe ikora impanuka, iri gufatwa n'inkongi y'umuriro. Utayirimo ariko urebera hariya kure. Yego. Bivuze iki nabyo? Ni ibisobanuro by'uko hari abantu bagiye kugambanira imikorere yawe. Urirukanwa ku kazi cyangwa urukana umugore wawe, mu rugo harinjira ubukene. Yego. Ariko bukozinzwe n'abantu bashaka kurimbura. Sinzi ukuntu ntahura buriya. Ndi kukumva cyane. Rero ni inzozi zerekana ko Imana ikuburiye ko hari umuntu wifitemo, wagambiriye, watekereje, wafashe umwanya ati namurimbura nte, namurangiza nte, namuhanagura gute. Kandi muri bamwe batwegereye hafa. Ndi kubyumva cyane. Ibintu hari n'ikindi burya cyane cyane nko kurota ugwa. Hari ukuntu ashobora kugwa utanyereye, uzarebe burya abantu bavunikira mu nzu neza akagendera mu mbago. Yego. Igufa rigaturika, agatsikira, babyita ngo no gutsikira. Ariko igufa rikaharangira. Impfunira kabisa, ivuga igufwa ni ku basore bato n'abantu bakuru bitari manyuka. No kuvuga ngo izi nzozi zose Imana ibikubwira ngo faire attention, musangire ibiryo, musangire ibintu byose, ariko uyibasangiza icyo utekereza mu gihe nta ruhare bazabigiramo. Uyibasangiza icyo utekereza mu gihe nta ruhare bazabigiramo. Yes. Ntabwo ndi banki na sindi kopedu ngo ndaguha inguzanyo. Niba ugiye gusinguza muri kopedu urabinsangiza, ninjye wateguye umushinga. Ese kuki buri gihe ushaka ko basoma ibiri muri envelope? Niba utatwaye impapuro mu ntoki ngo bazibone, kuki ushaka kuvuga iri mu mpapuro kandi ufite envelope? Wabirekeye kandi ufite naho uyijyanye. Ese ubundi ni ngombwa ngo ntangaze ibyaho ngiye gukora? Erega ibi byose impamvu Imana ibihishura nuko abantu twabaye babi, twicaye mu mwanya wo kugambanira na guhemukirana cyane. Umuntu akumva yakwikiza umuntu ngo ntibikunze. Ibi byose kwinjira mu nzu ukabona inzugi zishizeho hararangaye, kuvuga ngo nta mutekano ugifite, umuntu wese agiye guprofita muri ubwo buryo. Ahantu hose intego tugarukamo, bakunde bose ariko bizera bose. Love all but uko usubiza ikibazo. Biraravuze ngo umuntu usubiza bakimubwira abagaragaje ubupfapfa bwe. Umuntu usubiza bakimubaza
agaragaza ubupfapfa bwe ariko umunyabwenge aritonda agatega amatwi amatwi yanjye niyaho ubwonko bukambwira kuvuga kino kintu kutagushwa mu mutego n'amagambo yakuvuyemo buriya niba ari uko umaze kujya kuri social media kumva niteze mu ijambo ikibazo ukacyumva kibaraguza ukamusubiza kumva ninyuzamo mu ijambo byagutwara umwanya wari uzi impamvu uzacunge nk'ubu hano nk'urugero ushaka gukurikirana ibintu sinareba kuri telefone ndakeneye kumenya kuko wowe wumbaza ushobora kuba ushaka kunkururira muri iyi mihanda kandi iyo mihanda unkuriramo bayimburiyemo si uko abampiga badahari bategereje ijambo rituma nigaragaza ku mihanda kandi niyo yaba amasegonda 2 cyangwa 30 iryo jambo ryavuzwe rirasirikira abantu baze barivuge baryanirize rikada nibese ko hari itsinda ryeze guhaguruka rikabura rifatira urumva rero ushobora kuza ufite ikindi kintu watekereje ni nako gahunda ziba zubatse ariko tuzibomoresha iki se hariya ndashimira umuntu wandangiye parufe nisiga Imana imuha umugisha hariya ahantu ntuye barambwira ngo utarasohoka turabimenya niyo usohotse turabimenya ati biruzi ugasohoka dusubira mu nzu twagira ngo wanagiye ntunahari irahumura ko urumva iki kintu yavuze bafite aho banyumvira ko bati tumenya neza ko usohotse ko twumva akantu gasanzwe yego urumva hari ikintu bambona ndamutse mpinduye ntabyo urumva ngo ubu niba bimbwiye buriya mu gihe nzasohoka nijoro ngiye nko mu kandi kazi ayo nanakora nubwo nayitwara umufuka nkayikoraho narenze yego hari undi wambwiye ejo ati noneho babwira umuhungu atariho kanako muziranye ati iriya bayigura he ambwira ati se ngo najya kubaza umuntu w'umugabo ngo bayigura he ese karitsiye yose humure nka ujye gushakisha urumva aho kantu niko babashaka yego mabanga yacu abo dukorana urwango ruva ku kantu gato yes bagira ngo nkako kana kakakubaza isari rigatangira namaje niko subundi ubu amafaranga urayafite ko yewe arayafite hari wabinkoreye undi ngo naheba nkayashaka ngaho ngahumura nkawe kuko udashatse guhumura nkawe ubwawe nyine banza bakajambo nkawe nkanjye arashaka gusa nanjye uzumva nk'ikibazo ariko nanjye mwampaye ubundi muri kamere yanjye iyo nkoreye mu kintu ariko nanjye mwampaye njye mpita nkikwima ariko nanjye minsi ntabyo wateganya wahawe yego ariko umwuka w'ishyari uhita nanjye mwampaye kase ntiwamugiriye gutya njyewe abahungu batazi no gutereta rero nabanga ariko mukana ngo wampaye ngo se kana kawe ntiwamuhaye ndabivuze reka agiye kuri kamera ahangaha ibihungu bitazi gutya aho kugira ngo yitwaze agenda ukwe abazibye ateretse ngo se ngo uranyima ibiryo ngo kana kawe ntiwamugaburiye ntitubizi twese use kana kawe ntiwamukoreye iki none ugasanga mu by'ukuri we ntabwo afite intention yo kwisabira ikintu ahubwo ni umwuka w'ishyari wo gushaka no gusenyera wa muntu kuko avuga ngo ntiyabimbwiye se ko wagize gutya kabara bateranyije so rero urose zino nzozi menya ngo nuko kurimbura no kukurandura umuti nta wundi bere na mbere ndabigaruka yego jya witonda gusubiza ikibazo cyose bakubajije jya witonda kujya muri invitation zose bagutumiyemo jya wirinda guhubuka jya utega umuntu amatwi utinde kugira gute kumusubiza kandi ntukavugire hejuru ibyo abandi batekereza bucece muri make ikibazo ubona n'abandi babona si wowe ukibona wenyine hari n'abandi baba ariko bagize gute bacecetse none ugiye kuba nyirabayazana uzira akanwa kawe uri intyoza ese wabyumvise ariko nabyumvise intyoza gushyanuka kwiruka uyivuduka genda gake pole ndiyo mwendo hari ikiganiro twaganiriye kuwa kabiri urambwira ngo kamere uruvu rukandagira rwabanje kwitegereza cyane gake slow but sure ikamekinga kandi kagira gutya yarangiza kandi kareba ikisazi yo kuri nta no bimenya
akazana ibihanagaye ku munwa ntawe umenya ngo byabaye cyangwa ntibyabaye, Ni gusa- utabibonye ntabyo wabonye, njya kubona ukuntu ntabwo igihusha. kuko yakandagiye gake. Gake. So tega amatwi, icyanyuma ngiye gusoreza, please ntukereke umuntu ko ibyo yakoreye bikubabaje, kuko nibwo agenda agaserebura, mwereke ko ntacyo bikubwira. Ntacyo bikubwira. Genda nugera no mu nzu ugenda urire, Ariko urye, ariko imbere ye mwereke ko nta kibazo nta kibazo wagize. umva nta na kimwe. Sakajambo urakumvise? Ndakumvisha. Wigaragaza amarangamutima Umubabaro imbere. y'akababaro watejwe n'uwo muntu, Yego. kuko kumurira imbere ye ni ukumwongerera ibirori, guceceka imbere ye ni ukumukomeretsa umutima. mvuga ati uyu nguyu we nzamukorera iki kimubabaza. Yego. Yego. Njye rero ndabishobora. ntamenye imbaraga zawe, ikikunezeza n'ikikubabaza. No, Avuga we ati, kuko agahinda kumbe. kakurimo Yego. wigaragaza amarira, winagira ikintu ukora, kuko uramwongerera imbaraga, ugabone ko wisekera, umusezerere. Genda nugera mu rugo ubitekereze, ubwo ko Mana ntabara. Nta murongo nagusomeye ngo urupfu rubatungure. Rubatungure. Dawidi yari yamurate rwose, nawe tugendana inshuti twasangiye, twose ishuka imwe twagize nk'izi nkweto ni wowe ngenda uko urupfu rugutungure. Yego. So rero icyanyuma ntiwemerewe. Yego. Utanyumva neza rero. Ndakumva cyane. Ndashaka Ntiwemerewe. gusubiramo. Ntiwemerewe. Ntiwemerewe kumwereka ko kumwereka ko byakubabaje. yakubabaje ugihagaze imbere ye. Sibyemewe kumwereka yuko ari we wakuvuze mugihagararanye. Muhishe kubizi, uceceke, uhishe amarangamutima yawe, nugera hiherereye urekure umutima wawe, urangize wihanagura utuze. Nibwo azabona ko ibyo yakoze nta gaciro, ariko nurira azabona arabyongera. anaserebura Niba yakoreshaga imvange ya gatatu aravangira muri kane, kuko yabonye ibigufata n'ibigushobora. Yes. Kuko icyo bashaka ni weakness yawe, utagira imbaraga. ahantu yakanduka. Ngizo rero ugomba kumenya neza ko umwanzi yaguhagurukiye wa bugufi ashaka ijambo rita kukurimbura. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Turabashimiye cyane.